siya aragigenda Mwiriwe mwaramutse bitewe n'aho abantu baherereye, turabashuhuje mwebwe mwese mukunda ibiganiro byacu, mwebwe mudukurikira mudahwema gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Uyu munsi rero twagarutse mu tuntu n'utundi makuru bari haracicikana ku mbuga, makuru bari haravugwa, niyo tugiye kubagezaho uyu munsi wa none. Isi noneho bigenze bite ko twari tubamenyereye mu bisirimba n'ibitaramo n'ibindi. Uyu munsi nanone twakeneye kubagezaho amakuru y'umustar, amakuru y'umusore wanyu mwakunze cyane Trésor, ukunze kwitwa izina rya Zakayo. Uvuga gutya abantu benshi mwahise mumumenya ndabizi. Trésor rero mu gitondo nibwo amakuru yamenyekanye ko Trésor ashobora kuba yamaze kubaka urugo, ariko abantu ntibari bafitiye gihamya. Wabonaga abantu bose bapostinze bamwifuriza urugo ruhire, bene ibyo nk'ibisanzwe nyine umuntu wese wamaze gushaka. Ariko ikiriho cyo nuko Trésor yamaze gushaka. Yes, Trésor rero muramuzi, ni umusore uririmba indirimbo za gospel, umukozi w'Imana. Trésor ubarizwa mu gihugu cya Kenya, mu mujyi wa Nairobi, mu gace ka Kayole niho yari abarizwa. Rero yamaze kubaka, yamaze gushaka. Umunsi w'ejo nimugoroba nibwo yagize atya avugana n'umukobwa, mu fiancé we, bahitamo ko bakora inzira za bugufi bakibanira bidaciye mu bintu byo gutegereza amezi menshi cyane. Rero akaba yamaze gushaka Trésor muramuzi, abenshi mukunda indirimbo ze. Yewe hari igitaramo yigeze akora kuri iyi channel yacu, kimwe mu bitaramo byarebwe cyane, cyangwa se indirimbo zarebwe cyane kabisa kuri iyi chaîne yacu ya Rukombe Empire. Ni igitaramo yahakoreye, yarimo acurangirwa n'umucuranzi witwa Patrick. Noneho Patrick aza kugenda aramubwira ngo aragiye. Akantu karamenyekana cyane, abantu benshi baragakunda, bakomeza kugenda bagasharinga. Rero umusore niwe wamaze kurushinga. Batamuzi ari ku mafoto muramubona, umukobwa bahagararanye mwiza cyane w'inzobe, ni uwo ngo niwe bamaze kubakana nawe kugeza ubu. Niwe umugore wiwe kabisa, niwe Imana yari yaramusezeranyije. Uyu niwe yari amaze igihe ategereje, nk'uko abandi bagitegereje bo batarababona. We yamaze kumubona rwose, ubwo ideni yamaze kurivamo, urubavu rwiwe ararubonye. Trésor rero twagerageje kumuvugisha ntiyadukundiye, ariko yadusubije kuri message. Ubwo twamwandikiraga tumubaza ko amakuru turi kubona ari gucicikana ko yaba ari ukuri, yaba yashatse, cyangwa se niba byaba ari ibihuha, dore ko amakuru yo muri iyi minsi nayo ari mu kugenda kurusha umuyaga. Ariko twavuganye nawe, twandikira dusubiza mu magambo magufi cyane, aravuga ngo nashikije kabisa. Ni ukuvuga ngo rero nibyo, uyu yamaze kuba umugabo, yashikije cyangwa se yashatse, yubatse urugo. Ubu ni umugabo kabisa, mwamusura mukaja kumuha felicitation, abamuhinga muzimuhe kuko muramukunda muri benshi, ndabizi. Aba diaspora mumwohereze ibiceri rwose. Umukozi w'Imana Trésor agira abafana benshi cyane, abantu bamukurikirana ni benshi cyane. Mumwibuke, mumuhe amagift yanyu, impano zanyu rwose. Yego Trésor rero tumwifurije urugo rwiza, tumwifurije kuzagira ishya n'ihirwe mu rugo rwe, kuzabyara hungu na kobwa. Turabashimiye rero mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu, kandi mwakanze subscribe ndetse mukaba mudukurikirana. Abatarayikora nanone turabibutsa kugira ngo bayikore, bakande subscribe kugira ngo nanone badufashe, cyangwa se
badutera ingabo mu bitugu kugira ngo dukomeze dutere imbere mu biganiro byacu ndetse n'ibindi byose turi kubategurira byinshi cyane kubagezaho mu minsi iri imbere. Murakoze rero, mugire umunsi mwiza, Nyagasani abagasanire mwese. Ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, ubu nta bubasha namba rugifite, ubu nta bubasha namba rugifite. Ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, ubu nta bubasha namba rugifite, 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 ubu nta bubasha namba rugifite. Ushimwe mwami ko watsinze urupfu, ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, uwe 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 nta bubasha rugifite, uwe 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 nta bubasha rugifite, uwe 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 nta bubasha rugifite, uwe uwe nta bubasha rugifite, uwe ubu nta bubasha bugifite, uwe ubu nta bubasha bugifite. Eli Eli namasabakitani, Eli namasabakitani, nukuri mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje. Eli Eli namasabakitani, Eli namasabakitani, mana yanjye niki kikundekejeje, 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 ai mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje, mana yanjye niki kikundekejeje, mana ya mana kikundekejeje. Himbazwa nyiriweho. Haleluya Yesu. Ushimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu, ubu nta bubasha rukidufiteho, nukuri nta bubasha rukidufiteho. Mwami Yesu ko watsinze,
ko wangiriye imbabazi Shimwe Yesu ko wangiriye imbabazi Iwe yarambabari mana we Aye yarambabari Angiruwe singirimbataye oh Aye yarambabari Angiruwe taye Shimwe mwami Yesu ko watsinze urupfu Shimwe mwami Yesu ko wangiriye yo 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 Mana Israheli we urakoze mwami Yesu Tururu ayupo kama wewe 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 Tawanye nawe Ayupo nyumbani Bwana hayupo kama wewe afisini hayupo kama wewe hayupo kama wewe hayupo kama wewe Bwana wangu yeye hayupo kama wewe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Fatikanye twese Jeni nani Jeni nani Jeni nani Jeni nani kulinganishwa na wewe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe hayupo kama wewe hayupo kama wewe Patikanye tukuja tuvuga ngo hayupo kama wewe ntawe ushobora kurenganirwa niba Hallelujah Yesu Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani wa kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe Jeni nani kulinganishwa nawe Jeni nani wa kufananishwa nawe hayupo kama wewe haya hayupo kama wewe haya hayupo kama wewe haya
haya, hayupo kama wewe. Nyumbani hayupo kama wewe, kazini Bwana hayupo kama wewe, nikiwa ndani ya gari hayupo kama wewe. Hey, hayupo kama wewe, hayupo kama wewe, Bwana wa majeshi hayupo, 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 hayupo kama wewe. Katika nyuma na sura mnyekuja tukangu hayupo, hayupo kama wewe. Hey, hayupo kama wewe, aiwe, hayupo kama wewe, tananana, hayupo kama wewe. Deni nani wakulinganishwa nawe, deni nani wakufananishwa nawe, deni nani wakulinganishwa nawe, deni nani wakufananishwa nawe. Hayupo, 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 hayupo. Manihimbazwe cyane. Ni byiza kuri njye, sibyo nifuza ngo n'iby'umurenya, nifuza aho nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe cyuzuzo cy'ubuzima, niwe mpano ikubiyemo byose. Ni byiza kuri njye, sibyo nifuza ahubwo n'iby'umurenya, nifuza ngo nyuzwe n'ubuntu bwe, niwe cyuzuzo cy'ubuzima. Urakoze mwami Yesu, kaduhimbaze Imana. Haleluya. Dufatikanye duhimbaze Imana mu mwanya mutoya. Haya, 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 haya. Utamwona Yesu kora ngazakayo nimbari bagamizi zitumutabona Yesu kora ngazakayo
ari imbogamizi tumutabona Yesu kora nka Zakayo kora nka Zakayo kora nka Zakayo kora nka Zakayo kora we nka Zakayo kora we nka Zakayo kora nka Zakayo nimba hari imbogamizi zituma utabona Yesu kora nka Zakayo kora nka Zakayo Zakayo ururuka uyu mutsinda nari wawe Zakayo ururuka uyu mutsinda nari wawe Zakayo ururuka uyu mutsinda nari wawe Yes. Ni jamu gikomeye nambukiraho Ni jamu gikomeye nambukiraho Ni jamu gikomeye nambukiraho Ni jambo gikomeye nambukiraho Ni jambo gikomeye nambukiraho Ni jambo gikomeye nambukiraho Yego Ni jambo gikomeye nambukiraho nokuri Ni jambo gikomeye nambukiraho Ego Ni jambo gikomeye nambukiraho Ni jambo gikomeye nambukiraho Hallelujah Yego Ni jambo gikomeye nambukiraho Ni jambo gikomeye nambukiraho Hey Hey Ni jambo gikomeye nambukiraho La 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 Ni jambo gikomeye nambukiraho gikomeye nambukiraho
yanyise umushese ubwo yahoraga umuyonda muganiriza de byari ibintu bidasanzwe umuyonda kuvugana n'umusamariya neza bahoraga banganye akarangwa n'amake mbirane y'urudaca uwo wari umwanya udasanzwe yerewoyo yamugora uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'ujya mugore uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'ujya mugore maze biba akarusho ngo yamenyaga ko yahuye n'umuyonda usanzwe ahubwo yahuye na Mesi ahubwo yahuye na Mesi ahubwo yahuye na Mesi ahubwo yahuye na Mesi ahubwo ahuye na Mesi ahubwo ahuye na Mesi ahubwo yahuye na Mesi ahubwo yahuye na Mesiya ahubwo yahuye na Mesiya ahubwo ahuye na Mesiya bimwaga mu nda kwifata biramugora aza mu mudugudu tibagenzi nahuye na Mesiya ahubwo ahuye na Mesiya ahubwo ahuye na Mesi mwakamo kwifata biramugora aza mu mudugudu ati bagenzi mpuye na nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya ntibyari bisanzwe ahubwo ye nawe ahinduka musha ndi mwari mu sinara y'indusu ubundi musha nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya sinumukongoka ahubwo ahuye na Mesiya